Prime Life Insurance ni sosiyete y'ubwishingizi ikora ubwishingizi bw'ubuzima. Mu bwishingizi bw'ubuzima rero akaba ariho harimo ubwishingizi bw'amashuri y'abana. Umubyeyi ubyaye umwana atangira hakiri kare zigamira uwo mwana we kugira ngo umwana nagera muri rya shuri noneho Prime Life yishyurire uwo mwana. Umusanzu biterwa n'ishuri ashaka ko umwana we aziga. Kuko murabizi amashuri aratandukanye. Guteganyiriza amashuri y'umwana ni ubushake. Niba ushaka guteganyiriza ishuri wenda ryishyura miliyoni n'urugero ku mwaka. Icyo gihe tuzakubwira amafaranga uzatanga tuzabikubarira dukurikije imyaka yawe n'imyaka y'umwana azatandukana n'uzamujyana mu ishuri. Yishyura ibihumbi ijana cyangwa se ibihumbi mirongo itanu ku mwaka. Iyo umubyeyi akiriho rya shuri umubyeyi yashatse gushinganisha muri Prime Life igihe cyo kuryiga kigeze, wa mubyeyi noneho aricara twebwe tukishyurira wa mwana rya shuri. Niba umubyeyi yarafatiye umwana ishuri rya kaminuza akaba ibyago akitaba Imana umwana akiri muri primeri, Prime Life ihita itanga indezo yo gukuza wa mwana, yo kurera wa mwana kugira ngo rya shuri nirigerwaho wa mwana azahyige. Umukiriya wacu ubundi iyo akirimo gutanga imisanzu, iyo misanzu nyine ayo mafaranga bakiraye umubyeyi, igihe rero ayasubirana ni ryari? Hari icya mbere, ashobora kuyasubirana we ku bushake bwe igihe nibura amaze imyaka ibiri atanga uwo musanzu. Nyuma y'imyaka ibiri aba ashobora kuyasubirana. Icyo ni icya mbere. Ariko noneho hari icya kabiri, niba yarafashe ubwishingizi bw'amashuri y'umwana akaba wenda afite umwana umwe cyangwa se uwo mwana yashyize ku bwo bwishingizi akitaba Imana, icyo gihe byumvikane yuko umubyeyi yemerewe gusubirana ya mafaranga. Akarusho kacu ka mbere ni uko twishyura vuba, yaba aje gusubirana amafaranga ye kubera ko yumva ayakeneye cyangwa se aje kuyasubirana kubera ko igihe cyageze.